Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Shimye Imana yo mu ijuru, se umwami wacu Yesu Kristo, we wangize uwo kwizerwa akangabira umurimo wayo. Umumpere icyubahiro. Haleluya. Shimiye ababyeyi bacu mushumba mukuru, nawe Imana yayoboye kugira ngo uyu munsi nanjye mpagarare imbere y'ubwoko bukomeye mvuga iby'umwami wacu Yesu Kristo. Nawe muvuge ngo Imana imuhe umugisha mwinshi. Shimiye abashumba bose dufatanye umurimo, Imana ibahe umugisha kubwo kusengera, n'abandi bakozi b'Imana mu ngeri zitandukanye, Imana ibahe umugisha. Nshimiye namwe ubwoko bw'Imana mwararitswe n'Umwuka Wera kugira ngo muze mwumve icyo Umwami Imana abashakaho. Haleluya, haleluya, oh haleluya. Nje kubabwira icyo Umwami wacu Yesu abashakaho. Amina. Mazimisi hari amagambo Imana igenda inyespiramo yo kuganira n'ubwoko bwayo, ariko byakomejwe n'ubutumwa nagiye numva. Hari ukuntu umuntu agenda yumva ubutumwa bujyana n'icyo Imana ishaka muri iyi minsi ku bantu bayo, bujyanye no guharanira gukiranuka. Byarantangaje cyane, nari maze iminsi numva amagambo y'Imana, numva n'abakozi b'Imana mu batandukanye, nkagenda akenshi numva ayo magambo ariho agenda nyakamo. Ariko ejo bundi ngiye mu majyaruguru nza guhura n'umuntu ufite ubumuga bwo utavuga rwose, ariko aca amarenga, ariko azi aho ibyanditswe biri. Araza adusanga mu modoka aravuga ngo mugende mubwire abantu ngo bamenye Kristo, ngo mugende mubwire abantu ngo bahinduke, bizere Imana, bave mu byaha. Ntabwo nari nzi ko ari njye uzabwiriza, ariko ibyo bintu bikomeza kunguma mu mutima. Yari ari kumwe n'umuntu muri iruhande, biguma kunguma mu mutima, maze kumenya ko nzigisha uyu munsi, ntangira gutekereza andi magambo. Ariko Imana irambwira ngo ibyo maze iminsi mvugana nawe ngo abe ari byo ubwira ubu bwoko. Haleluya. Mumenye ko Imana ibakunda, ariyo yampaye ubu butumwa ngo babwire ngo icyazanye Yesu mu isi ngo ni ugukiza ibyaha by'abari mu isi. Bwira mugenzi wawe ngo icyazanye Yesu mu isi cya mbere ni ugukiza ibyaha by'abari mu isi. Haleluya. Rero ndifuza ko uhaba uhari, kuko ubu butumwa ni wowe bugenewe, kugira ngo utunganye ibidatunganye, kugira ngo ugendere mu nzira zo gukiranuka, kuko Umwami Yesu araje. Ushaka kwibaza ngo aje gute? Ashobora kuza nk'uko yabivuze impande ivuze, ariko ashobora no kuza biciye mu igare ryawe, biciye mu guhamagarwa kwawe, ukaba warwara ugapfa, ukaba wagira impanuka. Imana isarura mu buryo bwinshi. Ndagira ngo urinde izamu ryawe mu gihe cya none, wowe umenye iyi miburo yo muri ibi bihe. Imana iguhe umugisha. Ubu butumwa abantu bujya bubaca intege, ariko reka nkubwire ngo nicyo, niyo nzira. Ndagira ngo nkubwire ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta muntu uzajya kwa Data atari wumujyanye. Urasabwa kumwizera, urasabwa kugendera mu nzira kubwira, urasabwa kumva ibyo agutegeka tumukomera amashyi. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndasaba Reverend n'umwigisha w'ijambo ry'Imana n'umusomyi mwiza dukunda,
ndifuza ko dufatikanya umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 19 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 12. Reka adufashe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 19 tuve ku murongo wa mbere tugere ku wa 12. Dusome Luka 19 umurongo wa mbere. Yesu ageri Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo wari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuri hakane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Amen. Amen. Reka dusome n'ubundi urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa 15. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa 15. Haranditswe ngo, iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni jye w'imbere. Amen. Mwasubiramo iri jambo. Iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni jye w'imbere. Amen. Haleluya. Vuga ngo muri bo ni jye w'imbere. Yesu yaje gukiza abanyabyaha, ariko muri bo ni jye w'imbere. Nawe se si uko bimeze? Haleluya. Pawulo aha yarabivuze ati, iryo jambo ni ijambo ry'ukuri. Haleluya. Ngo Yesu Kristo ubundi misiyo ye icyamuzanye ni ugukiza abanyabyaha, nanjye ndimo. Haleluya. Reka nkubwire icyazanye Yesu, uburyo Yesu yaje, umwana w'umuntu yakoze icyaha. Ndabizi, twese turabizi, Adamu yakoze icyaha, ashutswe na Eva bakora icyaha, ariko Imana kuko ihora ari umutunzi w'imbabazi iravuga iti, kugira ngo bajye bakira icyo cyaha, reka habeho ibitambo, bantu bakajya batura ibitambo ngo kugira ngo ibyaha byabo bitwikirirwe. Ariko kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, nk'uko ijambo ryayo rivuga muri Yohani ibice bitatu, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera atagira ate atarimbuka. Iryo jambo turarizi, ariko ndagira ngo ribe rishya ku buzima bwawe, wumve ko Imana yagukunze cyane kugira ngo utarimbuka, uzagira ubugingo buhoraho. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Urwo rukundo rw'Imana rwatumye ivuga ngo noneho iby'ibitambo biveho, iby'intungura, iby'amahene, ibyo bitambo
bakoraga kugira ngo batwikirize ibyaha twarabyize byari n'ubundi periodique byari ibyo byashoboraga kujya ukajya gutamba mu gihe cy'umwaka kandi utatamba bya byaha bikaguma ari bya bindi ariko kubw'urukundo rw'Imana Imana yiyambura umwana wayikunda iramubwira ngo naze mu isi gukiza abari mu isi w'ibyaha byabo ndagira ngo nkubwire ngo misi ikomeye yazanye Yesu n'ukudukiza ibyaha tumukomera amashyime n'ukugukiza icya Imana nibyo itanga ubukire igatanga rwose amafaranga igatanga ingwe igatanga abana itanga ibintu ibintu ariko iby'ibiha abantu bose kuko imvura ngo buryo ivubira babi nabeze wavuga ubukire abantu badasenga barabugira amazu meza abantu badasenga barayagira ariko Yesu yazanywe no kuduha icyo abana b'abantu bataguha yazanywe no kuguha icyo umwana w'umuntu atagukorera haleluya nicyo cyamuzanye umuntu yaguha imodoka wavuka ugasanga biriho ariko ndagira ngo nkubwire agakiza Yesu yatuzane yakazanye kari original akazana kari personnel aravuga ngo ngiye gukiza abana banjye haleluya ako imana imanura umwana wawe ibaze nawe kwiyambura umwana wawe ukareba urupfa agiye gupfa apfira umwana w'umuntu wa wundi wikuye mu bususuruke yavuga ati ariko ndamutanga kugira ngo uzanyizera wese atazarimbuka ndongera nkwibutse ngo ikintu Yesu yaje gukora nakubwiye ko atari icy'umuryango nta cy'umuryango wari kugukorera kugira ngo ugukize ibyaha nta kintu yawe n'ubutegetsi bwari kugukorera kugira ngo bugukize ibyaha hano hari abantu bavuye mu byaha bari barananira bari barananiye imiryango ntako batagize bari barananiye na leta hari n'aba bari barajyanye iwabo ariko Yesu oh haleluya yaje kugira ngo adukureho ububata bw'icyaha bwa bundi abantu umuntu yaza akakwigisha ntibikuvemo atari Yesu waje ubwo businzi ni wari kubureka nta nubwo umugore wawe yari kubikubwira ukabyumva nta nubwo leta ari guhagarika kubwira ngo urakabije muri karitsiye ngo bikuvemo ariko Yesu cyamuzanye haleluya nuko dukuraho ubwo bubata bw'ibyaha tukagororoka tumuhe icyubahiro haleluya Yesu nicyo cyamuzanye ubundi se ukurikije kamere ugakurikiza akavuke uburere wari ufite bwari bumeze gute ariko Yesu aje ndajya nkubwire ngo Yesu aje aza kudukuraho ibyaha adukuraho kamere z'umujinya adukuraho kamere z'urwangano adukuraho kamere z'ubusambanyi adukuraho ibintu abantu batabona Yesu yarakoze kuko yaje gukora icyo abana b'abantu batari gukora tumukomera amashimeje arasa aravuka avukira hano horoheje ndabasaba kugira ngo tujye twigira kuri Kristo ngo yaje aciye bugufi ntago yarayobewe icyubahiro yasize mu isi ariko twebwe abakristo dukwiye guca bugufi nk'uko Kristo yaciye bugufi haleluya
azaciye bugufi avukira ahantu haciriritse aravuga atari commission yanzanye nukugira ngo nkize wowe nukugira ngo nkize uriya munyabyaha nicyo cyari cyamuzanye rero urasabwa kongera kumva aya magambo ngo wongere wumve ko Yesu rwose yazanywe no kugucungura urupfu rubi yazanywe no kugucungura ibyaha rwose ibindi byo biraza bizira n'abandi ariko ikintu special yaduha nagakiza tumukomera amashyi nicyo ndagira ngo uwo mutungo Imana yashyize muri wo ubonye se ni umutungo udasanzwe haleluya kuko hari ababishaka ntibabibone ariko we wagiriwe ubwo buntu bwo kuba waramwakiriye ubufate neza ntusubire inyuma haleluya Yesu nakubwiye ngo atanga ibyo kurya n'ibyo koko arabita atanga n'ubukire ariko nabyo arabitanga nakubwiye ko abiha n'abantu akenshi usanga ikintu twimirije imbere muri iyi minsi dusengera akuvuga ngo mana vana muri ubu bukene vana mu bwiza ukire mu bundi mana mpimodoka nk'abandi mana mizu nk'abandi mana mpa amafaranga ibyo ni byiza pe ariko njya nibuka ijambo rivuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ngo ibindi byose murabyongererwa tubanze dushake Yesu wa wundi waje gucungura abari mu isi ibindi byose bizaza bitwongererwa umuntu ashobora kugira amafaranga adafite agakiza ntayagiriremo amahoro ushobora gushaka umugabo ariko kuko ntagakiza urugo nturugiriremo amahoro ndagira ngo usabe Kristo yime muri wowe oh haleluya uhagarare wumva uri muri Kristo Yesu wumva uti ndashaka kugenda nkuko Kristo ameze ndashaka kugenda umuntu wese namba navuge ngo ndi umukristo ndagira ngo nkubwire ijambo abakristo ryavuye ku ngeso zabo nziza niho izo zina ryavuye ryavugaga ngo ariya ni abakristo nuko babonaga basa nabo ariko ubu turi kwitwa abakristo tudasa na kristo Imana idufashe kandi tugirire neza ndivuza ko Imana yadufasha wowe nanjye nkuko Pawulo yabivuze tukemera ko Kristo yapfuye ku bwacu tukemera ko Kristo yaje kudukiza ibyaha nanjye ndimo ahasigaye ukavuga ngo ngiye guhagarara mu gihagararo cya Kristo Kristo ko yarameze yababariye ibyaha yababariye abamwiciye kumva kukuye kubabarira Kristo ko yarameze ntiyasambanaga Kristo ko yarameze yakundaga bose mbese ukavuga uti ngiye ngiye kuba mu buzima bwa Kristo uko nabandi kose nabarya naba ntarya naba nabafite inzu naba ntayifite mpagarare mu gihagararo cya Kristo haleluya abo tubyumva kimwe haleluya ibirayi bizaza nuhagarara neza muri Kristo Yesu imodoka zizaza kandi naho zitaza tuzabona ijuru bayuti ndagira ngo nkubwire ku buzima nihangane ibyo umwuka ari kumbwira mu byumve kuko ndumva napfuye ndagira ngo nkubwire ngo ubu buzima turimo buriho buraduhinyuza buriho buraducerenjinga nta muntu n'umwe wari uzi yuko igihe cyagera indege zigahagarara iyo si imiburo sebe kubwira ngo cunga izamu rya ntiwari uzi ko uyu munsi ushobora gupfa ku munwa n'amazuru umuntu ntamenye isura ya njanjya mu mujyi umuntu akasuhuza apfutse umunwa nk'amazuru simume
hagira ngo mbwire ngo abirato bwiza ibyo ngibyo Imana yashyize bagapfukamunwa. Abirato ubuhutu n'ubatutsi Imana yashyize bagapfukamunwa. Ha, haleluya! Hari ikintu Imana igikora ngo ituringanize, ariko igambiriye ngo kugira ngo abamenye Kristo tuvuge ngo Kristo rwose urashoboye. Komera Imana amashyi menshi, hari ibintu Imana igikora. Otaberekere fore bore hai. Nikise. Icyubahiro ni ik'Imana. Icyo usabwa ni ugukiranuka. Haleluya! None se mwari muzi ko muri kiriya gihe cya lockdown utari wemerewe kuretira kuri konti amafaranga menshi, wari ubyemerewe se? Kandi ari ayawe personeli wakoreye n'imbaraga zawe zose, ariko kuki tutiga? Ariko aka gahenge duhaweho gato, ibintu birongeye biracitse, ibyaha mubisubiyemo, ubusambanyi mubusubiyemo, mugiye kwinezeza mubitagira umumaro. Mwibagiye ko hari abagiye muri iyi minsi itambutse, kandi hari n'abandi bazagenda. None wacunze izamu ryawe. Haleluya! Ndagira ngo topekere bonefu. Ubu buzima turimo nubwo igihe gito. Kwebwe turiho turayingahinga mu myaka myinshi, wenda uvuga uti sinzi ko n'icumi ndirangiza, sinzi ko n'amakumyabiri nyirangiza, ariko ako gahe gatutijwe wagakoreyemo Imana ugakora ibyo gukiranuka ukirinda ikibi kugira ngo uzajye mu ijuru. Haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima turimo ubu nubwo igihwayihwaye, ubu nubwo igihe gito, ariko tuprojekte kure tumenye aho tugana. Niba tugana mu ijuru tugomba gusana Yesu. Aha ngaha umuntu witwa Zakayo. Zakayo yari umukoresha w'ikoro, yari akomeye. Hari aho bamugereranya nk'umuntu wari ukuriye abantu b'imisoro, handi akuriye ngo ahantu hakarere cyangwa h'icyo gihe i Yeriko mu majyaruguru Yerusalemu. Ariko twebwe wenda tumubare nk'umuyobozi wenda w'imisoro cyangwa undi muyobozi. Aho ngaho ngo yari umuntu ukomeye. Ikindi yari afite titre ikomeye, yari umutunzi. Nubwo yari mugufi ariko ntiyari afite Kristo. Ntiyari umutunzi se? Ariko aza kumva inkuru za Yesu nk'uko nawe uri hano wazumvise, aravuga ati ariko uwo muntu ni nde? Haleluya, haleluya! Njya nibuka uburyo Yohana yavuze ngo wabonye Yesu aje ngo aravuga ngo dore ntama w'Imana, ngo uyu nibuje gukura ibyaha by'abari mu isi. Haleluya! Nawe rero uwo ntama w'Imana waje gukura ibyaha by'abantu bari mu isi yari yumvise amakuru ye, aravuga ati ariko reka njye kureba uwo muntu. Ntawe uzi ibyo yibazaga, ariko icyo yakoze ni geste yo kurira igiti. Haleluya! Nawe nta kindi wakoze ni geste yo gufata amazi ugakaraba ukavuga ngo uyu munsi ndaza mu iteraniro rya mbere. Ariko muri iri teraniro rya mbere najya nkubwire ko ugiye guhura na Yesu agahindura ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Asamwe azyurira igiti ngo Yesu arararama, ngo arangije aravuga ngo Zakayo uyu munsi ndarara iwawe. Haleluya! Ntiwicire witeka. Wowe nugambira gukiranuka Yesu arara mu mutima wawe, nugambira kureka ibyaha Yesu aratura mu mutima wawe, tumukomera amashyi menshi. Ayiwe, ayiwe! Abantu bari aho ngaho bazi ubuhamya bwa Zakayo, aravuga bati dore
Yesu ntago bari bagasobanukiwe Mesiya ukuraho ibyaha by'abari mwese ntibari bamusobanura ntibari batarasobanukirwa Mesiya icyamuzanye baravuga bati rero urabona agiye mu banyabyaha hano hari abantu birirwa bareba iby'abandi urabona nubwo yaje gusenga se aho uzi ukuntu kera yari ameze bazaho wihani bazaho wahuriye na Yesu haleluya komera imana amashyi ni ukuri Yesu ntago bari bazi icyazanye Yesu ni nacyo cyako imana igushaka uyu munsi baravuga ngo noneho bagiye ku munyabyaha reka nkubwire urebe izamu ryawe my dear irwaneho wirebe iby'abantu niba tuba twigisha wivuga ngo mana we ngo iyo Francois aba yaje kumva aya magambo wowe nawe ugomba kuba uhari nawe urimo mu wo Yesu yapfiriye ashaka ko uva mu byaha ugakurikira Imana nawe urimo wishaka kuvuga ngo yokana kabahari Yesu ayo majwi yarayumvise akomeza gahunda ye nayo nkubwire ngo ubuntu twagiriwe Imana ntiyarebye ku miryango yarebye ko wakoze ibyaha bike cyangwa byinshi Imana yarebye urukundo rwayo iguha agakiza n'urukundo yakunze Zakayo ariko yari yarazengereje abantu kandi reka nkubwire niyo bari kumufata bakamufunga bashoboraga kumuvuga akavuga ati ngewe ayo nambuye abantu madamu yabike ngewe ndemera ngende fungwe imyaka itanu aba bantu biba bakanabafata ntavuge naho amafaranga kubera ko adafite Yesu akavuga ati mada yakipinge ngengeye gufungwa n'ingaruka tuzayarya ntawe uduhagaze hejuru aba bantu bameze bari ariko Yesu iyo yakuje more uravuga uti ndemera ngende fungwe ni ukuri narayariye bazagurisha iriya nzu bayishyure ariko ngira agakiza ngira amahoro yo mu mutima Zakayo ikintu yakoze yaravuze ati uyu munsi ngo Yesu amubwiye ngo ajiwe yaranezerewe yanibuka hari indirimbo tujya tuvuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye uwo munsi Zakayo wari umunsi mukuru nk'igihe nawe wakizwaga Yesu yinjira muri wowe uretse ko hari bamwe batandukiri ariko Imana yanumyeho kugira ngo tuze kwihana kuko Imana irashaka ko tugira ubugingo haleluya arangije ngo yaranezerewe ibyo abavuga ntiyabyitaho aravuga ati icyo nzi icyo nuko nijyaniye Yesu reka nkubwire ibyo abavuga ubyihorere ibyo abavuga ropase yawe nuko hari umeze ubyihorere icy'ingenzi ni ukugira Yesu mu buzima bwawe haleluya ubu hano hari abantu bavuga ngo ubu nikizwa ngo bari abantu nzababwira iki ngo zabigenza gute wowe akira Kristo mu buzima bwawe ibindi Kristo azabikora haleluya yanibuka twakijijwe na pastor rihariya twaravuze tuti se ko dukijijwe tukatwaye dufite amagurupe abahe bari abantu tuzabakizwa n'iki dufata gahunda ndagira ngo nawe ufate gahunda turavuga ngo ikitwa iminsi mikuru yawe tuzaba turetse kugisubiramo ikitwa aho twahuriraga tuzaba turetse ariko kugira ngo iyo utaragira imbaraga zo kubahindura baraguhindura icy'ingenzi ni ukumuhunzeho gatoya ukazagara kubabwira ko Kristo yimye mu buzima bwawe haleluya avuga tuti rero reka tube twibereye uko twibanire na Kristo bari abantu batubwira bati yemwe dufite ibituti tuzaba tuboneka ariko baza kumenya aho twagiye baza kumenya ko twakira umwami utanga iby'abana b'isi badatanga komera imana amashyi menshi
hakuze ibintu Kristo yakoze. Amen. Imana idufashe tugire neza. Aho rero Zakayo adasize ikintu kimwe. Aravuga ati ndatanga icya kabiri. Ndagiha abakene. Buni maze gukizwa hari ibyemezo ufata. Ariko nukizwa uvuga ngo uzabisubiramo ibyo nagurakizwa Kristo narima mu buzima bwa. Hari umuntu yarutse guhura ikorera akazi gasanzwe mu mujyi. Angira tubaka akazi nkora jyewe nkibwiriramo abantu Kristo. Ati kuko numva Kristo arimye mu buzima bwanjye, numva ubuzima bwanjye burimo Kristo. Ati hari jye wenda zaturika atari ku Imana iba impaye yiseta kugira ngo mbwire abantu bahinduke bizere Kristo. Haleluya. Haleluya. Nawe ahuri wivuga ngo ibigibi n'iby'abapasiteri, nawe ukwiye kubwira abantu bagahinduka bakizera Kristo. Komera Imana amashyi meza. Zakayo rero ngo atanga icya kabiri avuga ati ndagiha abakene. Ubu Kristo bufite ibikorwa. Ugomba kugira ibikorwa ukora nk'umukristo ukagaragaza ko wakijijwe. Haleluya. Ikindi aravuga ati rero uwo nambuye wese ndamuriha kane. Uzi kugira ngo umuntu aba yarakwambuye miliyoni avuga ati ndaguha miliyoni enye, uwo wambuye miliyoni icumi ngo wese urumva ntabwo yavuze ati oya uwo nambuye wese. Kandi ubwo barateye barabimenye, bamenya ko kwa bosi ibintu byahindutse. Avuga ati namenye ko wabuze ngo uwo wambuye wese akamuhereza. Namure tubwira uko Zakayo byarangiye, ariko icyo nkubwira nuko Zakayo yagize ubugingo agira amahoro yo mu mutiba ari uko amaze kwakira Yesu. Haleluya. Yesu ni we utanga amahoro. Haleluya. Nakubwiye ngo imigisha ni myiza, ariko ngo imigisha ni iki? Niyo mu gakiza k'Imana, naho ibindi birashira. Amafaranga n'amahera arashira, ariko niwakira Kristo ntashira, ni ubuzima bw'iteka ryose. Komera Imana yaca amashyi. Ngo noneho ikintu cyatushije Yesu ngo yahise abwira Zakayo ati uyu munsi agakiza kinjiye mu nzu yawe. Ntabwo kinjiye muri Zakayo gusa, kinjiye mu nzu. Ubundi dukeneye agakiza katagarukira kuri twe, kagenda kakagera mu muryango wacu, kagatraversa kakagera no ku baturanyi, kuko twamenye Yesu. Haleluya. Ako niko Kristo agushakaho. Arangije avuga ngo arongera Yesu arihamiriza ngo kandi umwana w'umuntu icyamuzanye ni ugushaka no gukiza icyazimiye. Nta kindi cyazanye Yesu gikomeye, ni ikintu ni ugushaka no gukiza icyazimiye. Reka nanone revera mfashe dusome muri Yohana ibice urwandiko. Oya, reka dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 18:35-36. Mwihangane turya aya magambo turaza gusenga. Yohana 8:35 aravuga ngo imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo ni we urugumamo iteka. Nuko umwana naba batura muzamubatuwe by'ukuri. Amen. Haleluya. Haravuga ngo imbata niba mu rugo iteka, ariko mwene nyirarwo arubamo. Ngo nuko umwana w'umuntu naba batura muzabamubatuwe. Yukuri.
ndashaka kuvuga kumbata kumbata yica hariho buri cyaha iyo cyakubase uragerageza ukihana ariko Yesu atari muri wowe uhora ugisubiramo ubundi kuba imbata ni ukuba wa mugaragu wo hasi kera babitaga imbata yarakuguraga akavuga ati njyewe iyi mbata yitwa inosa nyiguze amadolari ijana izankorera imyaka 50 yarwara iby'imbata nibinde icy'ingenzi ni uko agomba kunkuburira agahinga uko bizagenda kose aka igihe cyaba akazasimburwa n'umwana we umva imbata sinzi ikintu cyakubase sinzi ikintu cyakubase ariko ndagira ngo uze kwiyambura ngo igihe cyarageraga ijambo ry'Imana mu barewi igihe cyarageraga wenda hashize nka yubire y'imyaka 50 akaba ariho waba umwaka w'imbabazi ugaheberwa ariyo myenda yawe ukava mu bubata ariko ndashima Kristo we wadukuye mu bubata bw'icyaha ntacyo dutanze yatanze amaraso ye kugira ngo jyewe nawe dukire ako mwamukomeye amashyi si wa mwaje kureba kwere ya dekerevo aha rero ijambo ry'Imana ryavuze ngo ngwiba imbata ntiba mu rugo iteka hari igihe ivamo ya myaka igashira ariko ngo mwene nyirarwo ni urubamo umwana w'Imana ubunibura uri imbata igihe kizagera tukubure guti nabivuyemo biriya bintu ntibikora rero abantu basigaye baza bati ibintu ntibikora imana yambwiye amazu bimbwira mu butayu imana imbwira ko twese tuzakira reka nkubwire ntago twese tuzakira ahubwo twese nitwemerera Kristo tuzabona ubugingo buhoraho komera imana nibyo nubwo utabyumva hari abantu bazakura bakorera abandi hari n'abazikorera ariko cy'Imana ikene icyatumye uza guterana ni ukugira ngo ugire ubugingo buzima gubaha Imana imbata niba mu rugo iteka abantu babaye imbata bahora bahuzagurika umuntu wabatswe n'ubusinzi ashobora kuza hano yakumvira ijambo akavuga ati rero kubera ko iriya nzoga ntayireka reka nzigira ahantu bavuga imigisha ibi bintu birakaze ugasanga uragendera mu bigare bidafatika kandi ugomba kumenya ikintu cy'ingenzi imbata ntiguma mu rugo igira periyode ariko mwene nyirarwo arugumamo kandi iyo ugumye mu rugo urya ibyo mu rugo nawe uguhagaze hejuru ndajya nkubwire ngo guma mu rugo guma mu nzu y'Imana haranira gukiranuka ntago uri imbata uri umwana w'Imana haleluya ntago uri imbata wibatwa n'inzoga reka kuki inzoga igutegeka ikagukoresha ibintu by'amafuti wibatwa n'ubusambanyi wihora na y'amarira nka ya Sawuli kubera iki Twiyambure twiyambure ibitavuga imana twambari umwenda wera iby'imana birangwa n'urukundo ineza n'imbabazi wumve icyo ngusaba n'umwuka ubwenge no guhishurirwa ndusheho kukumenya
nitukira bacu ngo twiyobore mu byo dukora tutabikwiriye twahamagariwe gukora umurimo uwadutumye hakiri kare nitukira bacu ngo twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo uwadutumye hakiri kare. We kwiyobora reka Yesu yime ku buzima bwawe reka ubwo bubata twiyambura ibitavuga Imana twambara imyenda yera b'umugabo mwiza ukijijwe ugendera mu kuri b'umugore mwiza ukijijwe ugendera mu kuri b'umusore mwiza ukijijwe ugendera mu kuri wirinda icyaha b'umwami nziza ikijijwe igendera mu kuri ibindi bizaza bigusanga bizaza bigusanga mwene data. Haleluya. Uzububata ubata bw'icyaha ubuzima najya nkubwira ngo nitutirinda icyaha icyaha kiba uruhererekane. Ushaka kuvuga uti ndabikora ingaruka zikazagera ku bana bawe zikazagera kuzagukomokaho. Ujya wibuka uburyo Aburahamu yabeshye agiye muri Egiputa zari mukubise abeshya ko Sara ari umugore we ari atari umugore we ari mushiki we biragenda bigera kuri Isaka najya ngo mbabwire ngo twiteganyirize neza mubyeyi iteganyirize neza ukiranuke bizatuma bazagukurikira nabo bazakora ibyo gukiranuka. Haleluya. Komera Imana amashyi ako ni witeganyiriza mu bibi abana bawe bizabazaho. Isaka nawe asubira muri cya gihugu cya Egiputa nawe byamucanze abantu bintu bijya bibacanga bagatayanga. Reka nkubwire nibigucanga ujye uhamagara Kristo usenge Kristo azakugaburira ajya vubira imvura ababi n'abeza haswa bamumenye yavuze ngo mwebwe ko muzi guha abana banjye byiza njyewe nzaburane umwuka wera wabunsabye. Imana nuyibera umwana nawe izakwiyokipa. Haleluya. Biva kuri Aburahamu abeshya bigera ku mwana w'Isaka nabeshya ko umugore ari mushiki we birongera biragenda bigera kuri Yakobo. Yakobo yiba umugisha wa Esawu abeshya se biragenda bigera kuri Amunoni abeshya ko yarwaye akinda mushiki we. Ariko ibi bintu uko ari bibi mwaretse tugasaba Kristo akatubatu wasabye Kristo akakubatu sinzi icyakubase sinzi icyakubase ntiwarabaswe no kwishyira hejuru saba Imana iguhe guca bugufi niba warabaswe n'ubusambanyi saba Imana ishyireho umuriro Imana iwucubye niba warabaswe n'urwangano n'ishyaka usaba Imana kandi Yesu yaje kandi akubwira ngo utegure ubugingo bwawe wataye umunsi cyangwa ejo uharanire gukiranuka. Yesu yaje kugira ngo tugire ubugingo. Iyi si ni igihe gito ariko reba kure niba uzi guteganyiriza abana bawe ukabashakira asiranse asiranse y'ubuzima bwawe n'agakiza. Muririmbye avuze ngo Yesu ni utanga amahoro abana amafaranga ntiyaguha amahoro ubwiza ntibwaguha amahoro miryango ntiyaguha amahoro. Shaka Yesu ijambo ry'Imana yavuga ngo muri we ngo harimo ye
ngo niwe byose bisohorezwa rero mureke twishakire ufite byose rata haleluya dushaka ufite byose imana cyuba topekere vore boy hai tekirefo shaka ufite byose kuko isi zashana no kwifuza kwanyu ariko icyo dukeneye n'ubugingo buhoraho haleluya imana ibaho umugisha imana ibagirire ne oh haleluya nje kukubwira ko Yesu yazanywe mu isi no kuguha icy'abana b'abantu bataguha Yesu ajya atanga uburere ukamenya ukuvuga utaraje uvuga neza Yesu ajya atanga kubana neza n'abantu ajya atanga kubana neza mu akoze ibikurikira Yesu ko ari byinshi Yesu hari ijambo ry'Imana tujye gusorezaho dusenga hari byo riri muri Luka ibice 4:17 tujye gusenga ako ndifuza ko duhinduka duhindutse rwose jambo ry'Imana avuga ngo duhinduke rwose tugize imitima mishya wigendera mu kigenga wigendera mu kigare buri muntu afite uko azagenda buri muntu afite n'umunsi wazatahaho rero wikwishinga abantu ngo iminsi iracyari iminsi niriho cunga izamu ryawe urinda ubugingo bwawe reka dusome muri Luka ibice 4 17:21 cunga izamu ryawe turacyari kuri ya misiyo ya Yesu wumva ibintu byose byamuzanye ndabona revera yaragiye ariko reka tuhasome Luka ibice 4 Luka ibice 4:17 kugera 21 havuga ngo bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya akibumbura abona igice cyanditsweho ngo umwuka w'iteka ari muri njye nicyo cyatumye asigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka no kubohora ibisenzegeri no kumenyesha abantu iby'umwaka w'umwami agiriramo imbabasi amen iyo twari turi kuri ya misiyo ya Yesu ariko mu byo yamutumye yamutumye Imana yamusigiye amavuta ngo abwirize ubutumwa bwiza amenyesha imbohe ko zibohotse sinzi byari bikoboshye ariko ibyo Kristo nibyo byamuzanye haleluya avuga ngo bwire impumyi ko zihumutse iri jambo rikukore ku maso uhumuke umenye inzira n'agakiza umenye ko muri Kristo harimo byose arongera aravuga ngo mbwire no kubohora ibisenzegeri no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi Uwiteka agirira abantu be iri jambo ry'Imana ni naryo Yesaya yamuvuze muri 61 avuga uwo Mesiya kizaba kimuzanye aje kubohora ababoshye aje kuvura ibisenzegeri aje guhumura impumyi aje no kumenyesha umwaka w'imbabazi Uwiteka agiriye abantu be rero uyu mwaka nuwawe wakira imbabazi z'Imana uharanire gukiranuka uve mu busta bw'ibyaha ahubwo uyoborwe n'Imana n'imbaraga z'umwuka we urasabwa iki urasabwa kureka ya kamere y'ibyaha ukora ibyo gukiranuka ikindi ubeho mu buzima busenga busoma ijambo ry'Imana
bizagwerekeza mu buzima bwawe bwa buri munsi uzabona ubugingo buhoraho. Nakubwira ngo tuzaba mu isi ariko tuzayivamo tujye mu ijuru. Niba uri mu rugendo ruva mu ijuru, iyambure umwambaro mubi, uyambare imyenda yera kugira ngo uzaragwe ubugingo buhoraho. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Tugiye gusenga Imana. Pawulo mwibutse ko yavuze ngo iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose. Baza mugenzi wawe utamukoze ngo iri jambo si ryo kwizerwa. Ngo yuko Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, nanjye ndi uwa mbere. Yaje gukiza abanyabyaha. Yego, hano hari wenda batarakizwa. Ariko ndashaka kwibutsa misiyo ya Kristo kugira ngo ntungate bw'inzoga. Arashaka ngo uve mu bata bw'ibyaha, ashaka ngo uve mu bintu byose byakubase, aguhindura umwana mu rugo, ureke kuba imbata. Waba uhari kubwa imbabazi z'Imana, ukaba umwana mwiza nk'abantu, ukareka amahano, ukareka ubusambanyi, ukaba umuntu ubana n'abantu, ukareka gutongana. Waba uri hano ukakira uwo mwana uhari wazamura ibiganza. Ukeneye gukizwa, ukeneye kwakira umwami mu buzima bwawe. Waba uri hano? Ndabona twese dukijijwe. Arahari? Haruhari? Haguruka, haguruka aho uri mwene Data. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Nukuri ukwiye guhinduka. Kristo muri we harimo ye. Ngo niho amasezerano yose asohorera. Ngo niho amasezerano, reka nkubwire utamufite ntacyo ufite mu idea. Haleluya, ngo harimo ye, harimo Yesu. Nitumwakira, tuzagira ubugingo buhoraho. Dukomere Imana yacu amake. Nawe witangwa, Yesu aragushaka. Uyu munsi ni uwawe wo gukirizwamo. Reka tuvuga amagambo, ngiye kuvuga amagambo muyasubiremo. Nimurangiza aba protokole baraza kubafasha. Ahasigaye mu kanya natwe twinginga Imana, twiyambura ibitavuga Imana, tuvemo kamenyero, twizere umwami Yesu. Reka tuvuge amagambo, vuga ngo umwami Imana, nje imbere yawe naracumuye, mbabarira ibyaha byanjye byose. Yesu, ngwino umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mbaye uwawe, bana mu gitabo cy'urupfu, unshyire mu gitabo cy'ubugingo. Ngwino unyobore muri byose, uzageze mu ijuru, mu izina rya Yesu. Amen.